Abanyarwanda dukunda guca umugani ngo "Umugabo mbwa aseka imbohe", tukawuca kenshi iyo tubonye umuntu unnyega undi, akamwishima hejuru mu gihe ari mu makuba. Nk'uko nta kabura imvano rero, uyu mugani nawe ufite aho wakomotse. Uyu ni umugani wakomotse kuri Rugaju rwa Mutimbo, wari umugaragu w'akadasohoka w'umwami Yuhi wa kane Gahindiro, aho hakaba ahayinga mu mwaka w'1800. Wakwibaza uti: "Byagenze bite rero?" Rugaju uwo, nk'uko twabivuze, yari umugaragu ukunzwe cyane na Gahindiro, ku buryo yanisanzuraga agakora icyo ashatse cyose ibwami. Gusa ariko ngo bucya bucyana ayandi, ibihe bigaha ibindi, ari nako ibyago bitera bidateguje. Umwami Gahindiro yaje gutanga. Nk'uko nta rupfu rubura amagambo rero, muri rubanda hakwiriye igihuha kivuga ko Rugaju ari we wari waroze umwami Gahindiro akamwivugana. Icyakora rubanda ntirwabonye uko rumutanga ngo abiryozwe, akanira urwari rumukwiye bitewe n'ukuntu yari umunyamaboko. Byaje kuba ngombwa rero ko umwami watanze asimburwa ku ngoma. Haje kwimikwa umuhungu we Rwogera, bamwimikira i Musambira ku ibuye rya Ruyumba, maze bamuha izina rya Mutara wa kabiri Rwogera. Ibyo byose rero byari byateguwe Rugaju atabizi. Rugaju ngo abimenye biramubabaza cyane, ajya ibwami n'uburakari kubabaza impamvu bateguye umuhango wo kwimuka umwami mushya batabimumenyesheje. Sibwo ahingutse ibwami bakamufata ubwo, baramucakiye, baramuboha, bamuta ku ngoyi. Inkuru isesekara muri rubanda, nuko nabo babyumvise barashika, barahurura, baramushungera, maze si ukumunnyega, baramutuka bivayo. Rugaju ariko akaba umuhanga mu kuvuga, ndetse nawe akabasubiza abanegura, anagerageza kubereka ko atari gutinyuka kwica umwami wari waramutonesheje. Burya koko ngo akazapfa kabungira akazakica. Mu kivunge cy'abantu bari aho havumbutseyo umugabo witwaga Rufari, aba atangiye guhondagura Rugaju, maze Rugaju nawe arataka. Rugaju ngo atake, Rufari ati: "Umva ngo kirataka." Rugaju n'ububabare bwinshi n'umujinya nawe ati: "Umugabo mbwa aseka imbohe koko. Yaba hari hambere ngo ibwami bakubohe, turebe ko wowe wihangana ntutake." Abari aho ngo barite mu gutwi, basaba umugabekazi Nyiramavugo ngo atange uwo mugabo Rufari. Nawe koko ntiyazuyaje, yaramutanze da. Hanyuma rero kuva ubwo Abanyarwanda babona umuntu wiha gusesereza, kunnyega no kwishima hejuru y'undi uri mu bibazo, bagaca umugani bati: "Umugabo mbwa aseka imbohe." Ngayo nguko, ngiyi inkomoko y'umugani dukunda guca tugira duti: "Umugabo mbwa aseka imbohe."